abagabo b'ibisore bari mbega bari abasore bafite ibigango ariko ngutangarize ngo Imana ntireba nkuko abantu bareba Imana ishimwe cyane Imana ntabwo ireba uko ureba umuntu areba nk'umuntu ndetse akarobanura nk'umuntu ariko Imana yo ngo yitegereza mu mutima niko ya niwiri side rofaire yatoranije Dawidi gaza ntacyo waba uzaba cyo ngutangarize ngo abantu bo bashobora kukwanga ariko Imana igukunda nkuko abantu bashaka kukuvuga ariko ikakuvugaho byiza gye nkunda Imana y'abantu batangiye kuvuga nibwo intabara nabwo nsubizwa y'abantu banyanze nibwo intabara nibwo nsubize reka dusome ijambo ry'Imana ntabwo ndi buritindemo ariko nagira ngo ijambo umugabayo umukuru wari uyobowe n'Imana cyangwa wari utumwe n'Imana yaramusubije yarambwiye ngo ntega amatwi umva uko bimeze imoninga sakita rabenefaye Imana irantumye uyu munsi nje guhagararira ingabo utabonesha amaso yawe nje kuba umugabo uhagarariye ingabo z'Uwiteka ngutangarize ngo Yosuwa uwo mwanya yahise amanuka aca bugufi arangwa kubamenye neza cyane ko habonetse umugaba mukuru nduta utumwe n'Imana ndamanuka Kanan TV ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana ndagusuje mu izina rya Yesu Kristo sina rikomeye sina twerimo agakiza kandi ndagusuje mvuga ngo amahoro y'Imana abane nawe mu gihe cyose tubana cyangwa se tujye tubana kuri Kanan TV nacyo tugushinja kuko ubasha kubana natwe muri gahunda yo gusenga no kubana n'Imana neza cyangwa se kubana nayo muri byose mu kuko kubana n'Imana ni byiza ni by'agaciro ku muntu wese ubasha kubana nayo abifite mu mutima Imana rishimwe cyane kuri uyu munsi yongeye kwemera ko kwitariki twongera kugaruka imbere y'Imana Imana ishimwe hari ibyo yakoze byinshi ndetse mu buryo bukomeye yatanze Kristo Yesu kugira ngo ducungure niyo mpamvu rero muri bo yacunguye ndimo nawe urimo niyo mpamvu bigusaba iki rero biragusaba kugira ngo mu minsi yawe yose yo kuba kwawe uzajye ugira kwizera ushima Imana kuko hari ibyo Imana iba yakoze kandi hari ibyo hari ingabo nyinshi iba yatanze ku bwawe no ku bwanjye kugira ngo tubashe kubana muri Yesu Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro hari igihe kinini rero twabayeho tutagira Imana rurema ariko ishimwe kuko yatwiyeretse yakoresheje imbaraga nyinshi kugira ngo ikwiyereke nanjye nyiyereke turindwa n'amaraso ya Yesu Kristo kuko Yesu ni we witanze ku musaraba kugira ngo njyewe nawe tubashe kubona ubugingo Imana ishimwe suje rero abantu bose bari muri Canada abantu bose muzehe ndagusuje mu izina rya Yesu ndetse ndasuza abantu bari mu Bufaransa abantu bari muri za Djibouti ndetse abari hano Kenya abari Amerika yose turabasuje mu izina rya Yesu abantu bose abantu bagiye batusaba kubasengera ndetse twagiye tubikora ariko ari benshi Imana yagiye isubiza kandi ari n'abandi itegura gusubiza bivuze ngo rero wowe ubwawe nanjye nitwe tubasha kuhamagana Imana ikaza mu mitima yacu ku Imana yose umuntu umuntu wabasha kuba yabaho mu buzima bwe yumva ko bwihagije cyangwa se kumva yuko hari icyo wamara cyangwa se wowe utabasha kumumarira ariko Imana ishimwe cyane kuko hari uko yagiye tugenza yakugize uburi nanjye ngira uyundi bisobanura yuko mu buzima bwawe hari ibyo yagiye ikora haleluya hari ibyo yagiye ikora ndetse bikomeye muri ibyo byose yakoze hari byinshi izagenda inakora isubiza intege mu bugingo kandi yongere imbaraga mu bantu bazibuze reka dusenge Imana rero kugira ngo dutangire ariko n'umunsi ndatangiza indirimba kugira ngo tuze kubana neza uwo ntuve kuri kuri TV kugira ngo twumvikane kuri yo phone yawe cyangwa se kuri yo mashini yawe cyangwa se kuri televiziyo yawe uko biri kose aho nkurikiranira uri Imana iguhe umugisha mwami Yesu ndagushimiye uri Imana Aburahamu uri Imana Isaka na Yakobo
uride no siki dolo felostibe no dabrai si prene fa iregreal distanso urefa banje guca bugufi imbere y'amaso yawe akanwa kanje karavuze karacumura ibitekerezo byanjye wenda byagiye kure kuko igikoresho cyose kigira nyiracyo ndetse ugikoresha ni wowe imana ya naissance Yeremiya aravuga ngo ni wowe ubasha kumenya ndetse ntabwo inefaisire icyo waremye cyangwa si cyo wabiye mu kibumbano cyabwira ukibumba ngo wambumbye nabi cyangwa wambumbaga gutya ahubwo wowe imana uzi kumenya lesivro faigeya uzuko wandemye uzuko waremye uyu wese unkurikiye wabashije kumurema umuha imbaraga umubwenge ndetse n'ububasha abasha kuba muri wowe kuko ari wowe mana isengwa kandi yiringirwa muri ibyo byose byiringirwa byititwa wowe na mbaraga na n'ububasha bibasha kugira ku muntu waremye niyo mpamvu uyu munsi uri imana y'agaciro labide sikrebone faisi uyu nguyu warumaze kwiye bamusabiye imbaraga musabiye ubudahangarwa agiye gukurikirira ijambo ryawe uba ari wowe nyakubahwa mbumbura kanwa uvugire muri nge icyo ushimo gikore mbisabye mu izina rya Kristo Yesu amin mani ishimwe cyane reka turirimbane indirimbo yanjye ndayikunda cyane ni indirimbo kandi imana yamfashije tubasha kuyimenya no kujya tuyumva n'ingiyo nyumvise numva mbishimiye imana reka dukomeze tuyumva Imana ishimwe Dawidi imana yaramurinze kandi yagiye ibana nawe mu minsi yose Imana ishimwe cyane Dawidi ari mu ngoro ye ibaza icyo yakorera Imana kuko yari yibutse aho umwami Imana yamukuye aravuga ati mana we nabonye ineza yawe ngiye narindi n'ukuri ku gasozi ndagiye umukumbi wa data Dawidi ari mu ngoro ye ibaza icyo yakorera Imana kuko yari yibutse aho umwami Imana yamukuye aravuga ati mana we nabonye ineza yawe ngiye narindi n'ukuri ku gasozi shimwa nyagushimwa ukwiriye icyubahiro inabonye ineza yawe ababisha bande bangose shimwa nyagushimwa ukwiriye icyubahiro inabonye ineza yawe ababisha bande bangose Yanyambuye imyambaro y'ubushumba anyambika ibishura by'abami anyambika n'ikamba ry'ubwami aminduri igikomangoma yanyimikishije amavuta mu maso y'abakuru banjye ba Eliyabu n'Abaminadabu babasore b'abanyabigango yanyambuye imyambaro y'ubushumba anyambika ibishura by'abami anyambika n'ikamba ry'ubwami aminduri igikomangoma
yanyimikishije amavuta amaso y'abakuru banjye ba Eliyabu n'abaminadabu babasore b'abanyabigango shimwa nyagushimwa ukwiriye icyubahiro inabonye ineza yawe ababisha banjye bangose shimwa nyagushimwa ukwiye icyubahiro inabonye ineza yawe ababisha banjye bangose shimwa nyagushimwa ukwiriye icyubahiro inabonye ineza yawe ababisha banjye bangose Mani ishimwe cyane kandi ahabwa icyubahiro hari imirimo myinshi yakoze kandi hari byinshi yakoze Dawidi ari mu ngoro ye ngo yibaza icyo yakorera Imana ngo kuko yari yibutse aho Imana yamukuye mwene ibuka Imana yagukuye Imana yagukuye ahantu hakomeye Imana yagukuye ahantu mbega nawe ubwawe wumva gutava ngo Dawidi abyibutse ngo aravuga ngo Imana we nabonye ineza yawe ubwo ababisha banjye bari bangose ndagira ngo ngutangarize ngo ibikugota ni byinshi ibikurwanya ni byinshi ariko intsinzi ya Yesu niyo iza ikagutsindira ubuzima bwawe ukabona burakomeje ukabona uburenganzira Imana irabuguhaye ubuzima burongeye burateranye igihe bakubariraga mu rupfu Imana ikaguha ubuzima igihe bavugaga ngo uriya ntazabaho Imana ikaguha promosiyo y'ubuzima Imana ishimwe cyane ngo Dawidi aribuka aravuga ngo nabonye ineza yawe igihe ababisha banjye bari bangose ngo yamyambuye imyambaro y'ubushumba anyambika ibishura by'abami ngo anyambura mbega hari ibyo yagiye akwambura Imana yakwambuye imyenda mibi yakwambuye agaciro kake abadayimoni bagushyiragaho ikwambura agaciro utagiraga Imana iguha agaciro ngo Dawidi nawe arabyibuka ngo nabonye ineza yawe nabonye ineza yawe nawe wabonye ineza y'Imana kuba uriho ni ukubera Imana Imana ishimwe cyane kandi ahabwa icyubahiro ageze ku gitero cya nyuma arangwa nyambuye imyambaro y'ubushumba yanyambuye imyambaro y'ubushumba anyambika ibishura by'abami ni ukuvuga ngo Imana igitwambura imyambaro y'ubushumba cyangwa se ya myambaro mibi imyambaro y'ibya imyambaro ya bimwe mbega bya kavukire cyangwa byaho duturuka Imana ikakuzamura ikakugira uwo yagambiye kukugirawe ivuga ngo rero aho wageze ibibazo bigukubita aho wageze intambara zigukubita kubita ntabwo bijya byose biri hejuru y'amaboko y'Imana hari ukuboko kw'Imana kugomba kugukura muri ibyo byose waruhamiyemo cyangwa se ufitiye intege nke kuko Imana yifite imbaraga mu buryo bwayo Imana yo igitsindira abayisaba gutsindishirizwa Imana ishimwe cyane Rangwa yanyambuye imyambaro y'ubushumba nyambika ibishura by'abami yanyimikishije amavuta mu maso y'abakuru banjye ba Eliyabu n'abaminadabu mwibutse ko umunsi Dawidi yazaga kwima cyangwa se gutoranywa na Samweli ni umunsi yari ari mu ishyamba igihe atatekerezwagaho igihe bitari ngombwa yuko atekerezwaho Imana yo yari yamutekerejeho Imana igutekereza abadayimoni barimo bakurwanya mu izina rya Yesu Imana igutekereza abarozi barimo baguhiga Imana igutekereza abantu baragutaye igihe bagutaye nibwo igutora niko iteye ngo noneho ngo yanyambuye imyambaro y'ubushumba anyambika ibishura by'abo mbega aramfata ndutisha ba Eliyabu ndetse n'abaminadabu baminadabu aba ari abagabo bisa mbega bumva ko batakorwa ariko igihe cy'Uwiteka Dawidi atoranywa bitari byarateganijwe mu mategeko tangarize ko Dawidi atari gutoranywa abari na baminadabu na bashama abagabo bari banini b'ibisore barebare ngo noneho iyo bababonaga mu ngabo bari mbega iyo bahagaraga mu ngabo wasangaga mbega ubabonye igihagararo ngo ahite avuga ngo izi ngabo uru rugamba rugomba gutsindwa ba Eliyabu bari abagabo beza bari abagabo b'ibisore bari mbega bari abasore bafite ibigango ariko ngo utangarize ngo Imana ntireba nk'uko abantu bareba
ishimwe cyane. Mana ntabwo ireba kureba umuntu areba nk'umuntu ndetse akarobanura nk'umuntu, ariko Imana yo ngo yitegereza mu mutima. Niko yaniwe iside rofaire yatoranije Dawidi imutoranya byo mbega bikomeye, iramureba ngo iravuga ngo uyu niwe mwana nkunda kandi nkishimira, uyu niwe wabasha kuyobora ubwoko bw'Abisirayeli, uyu niwe wabasha gukura Abisirayeli mu mwobo. Ndagira ngo utangarize ngo intambara yagiye kurwana na Goliyati ni nayo ntambara mbega bumvaga yuko atazatsinda. Hari abadayimoni barimo bagutera, barimo bavuga ngo ntabwo uzabaho, ariko jyewe mvurya ngira inshinga ivuga ngo ntabwo abadayimoni barusha imbaraga Imana. Igihe cyo gutera k'Uwiteka nicyo niko ko gutsindishirizwa k'umuntu yarwaniriye. Imana ishimwe. Nawe niba Imana ikikurwanirira, ntuzumvire amajwi y'abantu, icecekere, ntuzigere na rimwe utwuka umutima igihe cy'abantu koko kibaho. Jone naguha ubuhamya nkubwira uko idini rifata cyangwa se ryadufashe, ariko Imana yifite imbaraga zikomeye. Uyu munsi nazanye ijambo rivuga ngo mu gihe cyo guhinda kw'inkuba niho Uwiteka gutabari, mu gihe cyo guhinda kw'intambara nicyo gihe cy'Uwiteka kigireze, igihe cy'Uwiteka kirageze, igihe cy'uninga wa siminifoa, igihe cyo gusohora kw'amasezerano yawe ni iki? Imana iragutunguye. Niko yatunguye umugabo bita Yosuwa igihe intambara zari zikomeye, iramutungura ngo igihe yumvaga bitari bworohe Imana iramutungura. Imana igwetungu igiye kugutungura, kandi nigutungura urayibona. Izina rya Yesu, nigutungura urabona ibitangaza n'imirimo by'Imana, urabona Imana ije mu rugo rwawe, urabona Imana ije mu muri famiye, urabona Imana ije mu byawe. Imana iyo yaje iba yaje. Mbega hari umuririmbyi aririmbye ikorasi aravuga ngo umugisha w'Imana iyo waje nawe usubiza inyuma, iyo waje uba waje. Imana ishimwe. Iyo umugisha w'Imana waje abantu bose barabimenya, abakurwanya barakurwanya, abagutera baragutera, ariko Imana ikakurwanirira. Nubyumva uvuge ngo haleluya amina. Imana ishimwe. Hari ibyo ikora, hari ibyo yakoze, hari ibyo izakora, ibintu byose bishimire. Imana ihimbazwe. Dusomere ijambo ry'Imana ndihuta, ntabwo njya ntinda. Igihe cy'Uwiteka cyo gukora ko kirasohoye. Nubwo bamufataga bagufataga nk'udashoboye, bakumva ko Imana yawe idashoboye, nicyo gihe cyo kugaragara kw'Imana. Imana igaragara itateguje abantu, cyane ko nawe igiye gukorera ibitangaza itaguteguza. Rimwe na rimwe iricecekera kugira ngo izagutungurire bahuri. Reka dusome ijambo ry'Imana riri ahangaha n'ubundi. Kubera yuko iminsi turimo ni iminsi ikomeye, ni iminsi abantu benshi bahinyuye ijambo ry'Imana, wari wese yumva yuko ahagaze mu kigero cy'uko hari. Reka nkubwire inshuti yanjye, burya uzubaha abakozi b'Imana, igihe cy'Imana ni iki ngiki. Hari umugabo nakunze umwe, Dawidi, umunsi umwe yahawe n'Imana ikigeragezo gikomeye, ngo iramureba, ngo iramureba, iramwitegereza, imuha Sawuli amusanga mu buvumo aho yari yahungiye, ngo arangije ngo imuteze tutsi. Sawuli arasinzira, akimara gusinzira umukozi we cyangwa se umugaragu we ngo aragenda ngo ahita asanga Sawuli yasinziriye muri ubwo buvumo, ngo ahita asubira inyuma aramubwira atumba Dawidi. Twumvikane, haleluya. Subirayo, genda wice rwa rwami, n'ubundi urahita ujya ku ngoma watoranijwe n'Imana kuva kera. Dawidi aramubwira atumba ntega amatwi, ntabwo nafata umuntu Imana yimikishije amavuta ngo nindangiza mu isuzugurira uko mbonye. Ngo utangarize ngo gusuzugura umuntu Imana yashyizeho yahamagaye cyangwa se ikamuha amavuta nirwo rupfu rwawe. Nongere nkwibutse umugabo umwe, hari impamvu mvuze iki? Ni uko abantu benshi bahinyuye Imana bagahinyura n'abakozi b'Imana, bahita bumva ko ari bo, ariko Imana ishimwe cyane. Burya nkugira inama, wowe nkurikiye kuri Kanani TV, wakubaha Imana ukanubaha abo yahamagaye. Reka twumve. Noneho arangije, undi mugabo ni umugabo bita n'ubundi Elisa. Elisa yari umugabo Imana yatoranije imuha agaciro. Burareka nkubwire, Imana ishaka kuguha agaciro abantu batabibonye.
ikamwikanewa nifo ikaguha gacira abantu ntibabibone ikaguha gacira abantu bakumva ko bidashoboka cyane kabahabwa gacira atari bo bakabona ndetse bo bose bahabwa gaciro n'abantu ntibakabona ahubwo abimana yaya gaciro nibo bakabona mushumwe rero ngo aza ngo bari bararoze isoko aza kuva kuyirogora arangije ngo ari kuzamuka boneka abagabo ngo barangije ngo barabagabo ngo baramusuzugura ngo bahita batangira ngo dore ngo zamuka warugabo rw'urunyaruharawe ngo zamuka warugabo rw'urunyaruharawe ariko ngo utangarize ngo Imana ntabwo ari ukwiteye Imana ngo noneho ngo arangije ngo arabareba ngo we yarakebutse cyo bita gukebuka ngo arangije ngo akebutse ngo ahita aboneka idubu z'ingore ziraza zitimbagura abagabo 42 barangije ngo bahita ngo barapfa bahita bapfa Imana yahara ngo isigaze 8 bo kuzabara inkuru ngo utangarize ngo ibyo Imana izakoresha ndetse n'ibyo izakora iteganya ikanasiga bazavuga ibyo babonye Imana isiga bazatanga ibimenyetso kuko yisha ababisha n'abanzi bawe bose ikabura bisigaza ntacyo waba uzabacyo ngo utangarize ngo abantu bo bashobora kukwanga ariko Imana igukunda nk'uko abantu bashaka kukuvuga ariko ikakuvugaho byiza gye nkunda Imana y'abantu batangiye kuvuga nibwo intabara nabwo nsubizwa y'abantu banyanze nibwo intabara nibwo nsubize reka dusome ijambo ry'Imana ntabwo ndi buritindemo ariko nagira ngo nkubwire ngo baba Imana yimikishije amavuta ho nuzigiye bimiye ingoma ndetse nuzigiye Imana yabasangiye ikaba ku mavuta yayabaye wowe uhari irayakwima niyo mpamvu reka rero dusome ijambo ry'Imana diri hano nubundi mu gitabo cya Yosuwa 5 ku murongo waho mu bice 5 ku murongo wa 14 dusomera ijambo ntabwo ndi buritindaho ni ijambo ririmo ubuhanuzi bwawe nunkurikira wizeye Imana imwe umunsi Imana iragutabara uraza kubona agaciro kawe nishobora bingahe byose Imana ihimbazwe imva ijambo ko rivuze tugendane ryavuze ngo iki aramusubiza ati hoya ahubwo nje nonaha aka kantu iri jambo riceho akarongo oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugabayo ngo kubera ingabo z'Uwiteka umugaba Yosuwa yikubita hasi yubamye aramusubiza aramuramya aramubaza ati mutware jyewe umugaragu wawe untegetse iki kitonderwa kumenya igihe cy'umugaba w'ingabo z'Uwiteka no kumenya igihe uzatabarirwa no kumenya agaciro k'ubutabazi no kumenya uw'Imana itumye kugutabara no kubaha uw'Imana yatumye kugutabara Imana ishimwe cyane Imana iguha kuba umuntu cyangwa se ikaguha umugaba uhagarariye ingabo z'Imana nta wundi n'umwe uzagufasha mu buzima bwawe ndagira ngo ngutangarize ngo ntabwo Yosuwa yahise areba ngo avuge ngo mfite amanyenyeri ndetse ndi umujenerali yararangije ahita ngo agwa hasi yubamye kubera ijambo umugaba we mukuru wari uyobowe n'Imana cyangwa wari utumwe n'Imana yaramusubije yaramubwiye ngo ntega amatwi umva uko bimeze imoni ngasakita rabinefaye Imana irantumye uyu munsi nje guhagararira ingabo utabonesha amaso za yawe nje kuba umugabo uhagarariye ingabo z'Uwiteka ngutangarije ngo Yosuwa uwo mwanya yahise amanuka aca bugufi arangwa kubamenye neza cyane ko habonetse umugaba mukuru nduta utumwe n'Imana ndamanuka cyaramanyenyeri n'amajenerali ndabishyira hasi ngutangarize ngo igihe cy'Imana ni iki cyo kugira ngo utabarwe mu izina rya Kristo Yesu ango tambo sango Imana ya grobresance Imana iri joro yambwiye ngo hari agaciro yahaye abayo hari n'agaciro izabayo hari agaciro yazamuye mu bakozi bayo bivuga ngo uko biri kose Imana ntabwo yanguwo yahamagaye ahubwo iha agaciro ijambo yavuganye nawe ese ubugira ngo ujye karosi wice hano kuri kamera keretse duke uzi uranze ntunzi wowe nkurikiye kuri Kanani TV ndagukangurira kubaha Imana no kugendana n'Imana igihe cy'Imana n'igihe yahuriye n'abayo n'igihe yatabaraga umwe wari uri mu bikomeye
Yosuwa ngo Imana imwigaho yamwize ijuru rimwiga hatarabimenye. Iniwi ni wasika dobrere sasoma. Imana imwigaho ikimara kumwigaho isoza isezerano. Ngwita ituma ingabo ituma umujenerali w'ijuru. Ngiramubwira ngo genda uhagarare ingabo zanjye. Nkubwire ngo hari ingabo nyinshi zikugose niko Imana yambwiye. Izi ngabo ntizituma abarozi bagushobora, ntizituma za kanseri zigushobora, zituma mbega indwara zikubasha ko ziboneye, ahubwo Imana ihagarariye ibyo byose igenda ibikubitasi mu izina rya Yesu. Barangwamin ndenda gusoza ndenda kurangiza reka burya hari igihe cy'Imana n'abantu. Njya nkunda kuba ngo igihe cy'abantu iyo kigeze abantu bararuka batangira kurwana, ariko igihe cy'Imana iyo kigeze ihita itabara. Ese muziki igihe cy'Imana cy'abantu kigiye kurangira, ahubwo igihe cy'Imana 2022 kikaba ari cyo gisohora. Ese ubyiteguye ute? We nturi umwanganyi nk'abandi, nturi umugambanyi nk'abandi, nturi umwicanyi nk'abandi, nturi umugome nk'abandi, ngo utangarije ngo Imana igiye kupima imitima irebe umutima w'ukuri. Reba umutima utari mu rwango n'ubugambanyi, reba umutima uri mu rukundo. Imana ikunda, Bibiliya ivuga ngo iki? Ngo ni wisibire na fayigere, nkunda abankunda ndetse abanshakana umwete bazambona. Ni ryari umuntu yashaka Imana? Ni ryari wayishaka ngo uyibone? Ni ryari Imana yakwigaragariza? Ni ryari rena la soyibi? Ni ryari izaza ngo uyimenye? Ni ryari izaza ngo nawe nurangiza ugira agaciro? Ni ryari izaza igasohoza ndetse igatanga uburenganzira kuri wowe, ubwiza bwayo ukabubona mu maso yawe? Ni ryari? Noneho birangije iki? Ngo noneho ngo aramuga ngo njyewe nje mpagarariye, ndi umugabo uje uhagarariye ingabo z'Uwiteka. Yosuwa kozi w'Imana akibyumva wubahaga Imana ngo ahita akubita amavi hasi ngo aramya uwo mugabo Imana yohereje, umugaba mukuru w'ingabo z'Uwiteka, ngo ahita ashyira amavi hasi aramubwira ngo ibyari ibyubahiro byose mbishyize hasi, nubashye Imana yakuntumyeho. Arangije uwo munsi ngo ingabo ngo intambara irakomera, uwo munsi aba Yosuwa sibo bongeye kurwana, ahubwo ingabo z'Uwiteka ngutangarize ngo layini ni fayiriya nizo zahise zimanuka zirwanirira Yosuwa. Yosuwa aratsinda, Yosuwa aranesha, Yosuwa ahita abona agaciro mu Bayisiraheli. Gutangarize ngo Mose mbega yari amaze kwitahira, ariko se nkubwire ngo wowe uhagaze mu ngamo z'Uwiteka, uhagaze mu bapingayi, uhagaze mu banganyi, uhagaze mu bagambanyi, uhagaze he? Uhagaze mu bacimanza, uhagaze muri ba bandi bahora barushya bagenzi babo, bene se babagambanira, bene se bavuganaho, bahora mu rusaku rwa shitani. Abo ngabo ni bari uhagazemo, wihane mu izina rya Yesu, kuko Imana ikunda abantu bagendana mu Bibiliya ivuga ngo iki? Ni ijambo rivuga ngo ntugace imanza ngo uko urubanza muca ngo nirwo muzacira namwe, muzacirwa namwe. Ese uzacirwa urungana iki? Ko wirirwa ucira bene si imanza, wowe uzacirwa urungana iki? Imanza wowe uca wumva niza guca imanza, harya yaguhaye intebe yo guca imanza. Wowe nkurikiye kuri Kanani TV, Imana igwe kuba mu maso, urwane nka Yosuwa kandi utegereje ingabo z'Uwiteka kugira ngo zize zikurwanire iyo ntambara, kandi Imana niza urayibona mu maso yawe, uribubona Imana uyu munsi, uribubona Imana. Haleluya! Uyu munsi uri ne wifayire, uyu munsi uribubona Imana uko ikira kose. Imana iragaragara, Imana iri bugaragare mu maso yawe, kandi uyibona urayiba uri buyibone. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana, ariko hari ibintu bibiri ngira ngo uze kurusengera. Cya mbere ni ukugira ngo Imana iguhe agaciro mu babisha bawe, icya kabiri ni ukugira ngo Imana ikwigaragarize mu gihe benshi bakurwanyaga, icya gatatu ni ukugira ngo ubone agaciro mu bari barakakwambuye, icya kane ni ukugira ngo Imana ikuzamure, ni ikuzamure igusumbishe ba mukeba bawe ba Penin.
nkutangarize ngo Penina hora hafa, Penina hora akurwanya, Penina ni wa wundi muhorana, ni wa wundi hora kugenza, ni wa wundi Penina utajya wishimira icyo Imana ikuvuzeho. Niki soje ntabwo akemere, ahubwo akirwanya kugira ngo icyo kitazatera imbere. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge Imana, ariko mu gusenga kwacu uze kunyemerera uniwi ni fasia brown ege ukurikira Imana ikivuga, wanga amajwi y'abantu buryo ushaka kugira ngo wumve Imana, wanga amajwi y'abantu buriya mu buzima. Hari ibintu nkunda, nkunda ijambo ryo kubaho numva naba njyenyine cyangwa se mu buryo bwo kumva Imana gusa. Ntabwo nkunda ibintu byo kuvuga ngo nanga abantu bancintege, iyo ncintege umpemukiye. Mba numva rero mu buzima bwanjye nabaho nshaka Imana, kuko narayibonye Imana mu myaka 18 maze mu gakiza. Nabonye Imana mu buryo bwose, nabonye Imana mu buryo bukomeye, nabonye Imana. Niyo mpamvu yampamye Imana, nyihamya mfite ukuri, nyihamya numva nyifite mu mutima wanjye, kuko nta umenye undi, nta muntu umenye undi uko Yesu abana nanjye, nta nubwo ariko azabana nawe mwene data, ahubwo uko abana nanjye niko azaza, ndetse uko yamfashe niko azabana nanjye mu murimo we. Reka rero dusenge Imana, dukurikira ijambo ry'Imana, duha Imana agaciro, kuko agaciro yaguhaye niko nawe uzigomba kugenderamo. Mwami Imana ndagushimiye, uyu mukozi wawe yari yarataye imbaraga ndetse n'ubwenge, ubwiza bwawe bwari bwarahunze mu maso ye, yarango tango siminifaye, kubera ibyo yahunyuzemo n'ibyari byaramuteye kwiganyira. Enonga sikini wizabone ayifodi de no pasando ikita zebere faire gode sans rodine tomi esikrido ne faido preza iniwitando aitankedo za menifa lelo sika loble nasans mangua asantro sebere fai la lans. Aleluya. Shemanga isi benifaire. Ndamusenge imbaraga z'abadayimoni zipfe. Imbaraga zose zimurwanya azimutera kwiganyira. Aho sabazimu bamutereye bamubuza amahoro.